Ndabasuhuje ikaze na none kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ubushize nateguye video y'ikintu wakora umaze gukora sexe, ariko nyiri uwo muntu muyikoze hakaba hari ibyo yari agamije. Muri make ntabwo hari icyo kintu yashakaga gusa, ahubwo ahari ugira ngo ari nk'umuti we, ugasanga kugize mbese akaba igikoresho cye kugira ngo akore umuti. Hari abantu baba barahuye n'ibintu bitandukanye mu buzima, noneho bajya nko kwivuza bakamubwira ati mva kugira ngo bino bintu bishire. Ni uko ureba umuntu mukora sexe bizahita bishira. Iyo bimeze gutya rero, uwo muntu arakumagira ku buryo mushobora gukora sexe wenda nko muri uyu mwaka, noneho n'abantu baguteretaga, abantu mwari mu rukundo ntumenye ahantu bagiye, we mu myaka nk'ingahe mukazahura ashoreye abana yarashatse kandi atarongeye no kukwikoza, ikikwereka ko ari cyo yashakaga gukemura birangirira aho ngaho, ntimwongere no guhura, mwanahura ukagira ngo ntabwo muziranye. Iyo bimeze gutya rero, ukaba ufite iki kibazo watewe n'uyu muntu w'ubugome bukabije, kuko gufata ibikurimo bibi ukabitwerera undi muntu aba ari ubugome bw'indengakamere. Ubushize nababwiye ko mwakoresha insina y'umushaba, ariko bamwe mumbwira ko mutayizi, abandi mumbwira ko kuyibona byagorana. Nta mpamvu rero yo kwigora, mwafata tura turongo tw'icyayi bita karafu cyangwa se cloves. Ndi kubona bikiri ikibazo, kandi tuno turungo ntabwo duhenze, ntabwo tugoye kutubona, biroroshye cyane bitewe n'aho umuntu atuye. Narababwiye ngo nk'abantu batuye mu mujyi bwo biroroshye cyane, hanyuma n'abantu batuye mu ntara muri ya masoko manini nyaboneka tubayo. Mutekereze ko n'agafu bafite ukuntu badufunga mu isashi, reba hari igihe aba ari utw'ijana ariko two ni duke cyane, bafunga n'utwa 200, biroroshye. Hanyuma mugafata cloves mukayisya mukasigara n'agafu, ntibigoye. Munashobora no gusekura mu gasekuru utagafite, washyira ku ibuye ugasekuza irindi buye, it's very simple. Hanyuma nanone mugafata umunyu wo mu nyanja, iriya sea salt, wenda utubuye nka turindwi. Mutayibonye mwakoresha umunyu usanzwe mu gikoni, arangiza ukabivanga na ka gafu ka cloves ukabishyira mu mazi ugahita uyakaraba ako kanya. Ushobora kuyakaraba wenda tuvuge niyo byabaye nka mu gitondo, nturenze nimugoroba ngo undi munsi utangire utarayakaraba, cyangwa se niba hashize n'igihe byarabaye ariko wenda utari uzi ko bishoboka ko byaba byaragenze gutyo, mwabikora nta kintu bitwaye. Hanyuma aya mazi ukayakaraba, ushobora kuyakaraba nijoro ugiye kuryama, wayakaraba bisanzwe n'icyogesho cyangwa se ga, uko musanzwe mukaraba n'isabune nta kibazo, nta kizira kirimo. Hanyuma ukikuraho ya myanda ya wa mugome, ushobora no kubikora mu gitondo nta kibazo, ukabikora iminsi itatu cyangwa irindwi. Impamvu mvuga itatu cyangwa irindwi ni uko harimo abantu barambirwa vuba. Ku muntu urambirwa vuba yabikora iminsi itatu ibihagije, hanyuma nta bindi wenda ngo ibi n'ibi oya, kandi ubutaha cunga sana. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, msharinge no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.